Muraho nitwa Mukansanga Salima. Uyu munsi twasuye Nyabihu Tea Factory, imwe mu marerero yayo. Mubyeyi nawe murezi, wabuzi akamaro kigi kuva ku mezi atandatu kugera ku myaka ibiri, ni ngombwa guha umwana igi rimwe ku munsi. Wabuzi agaciro k'iryo gi ku munsi? Igi rimwe ku munsi rifasha umwana gukura neza ku mubiri, mu bwonko, mu mitekerereze yiwe, rikanamufasha kongera ubudahangarwa bw'umubiri, bikamurinda kutarwaragurika. Nawe mubyeyi, bibe uruhare rwawe, igi rimwe ku munsi ku mwana bibihame kuri wowe. Icyiza cyo kurera ku irerero ryacu kintu byanyoroherejeho bwa mbere. Iyo umwana wanjye ari hano mba nizeye umutekano wose. Umuntu uhetse asoroma ibiro bike, umwana akarira akabanza yazengagiza mu mwana atere gukaka. Rero iyo uri gusoroma udahetse nimba uracura ibiro cumi wiyongera ucura ibiro makumyabiri. Murabyiyumviye rero ko iki kigo gifite agaciro kanini mu guteza imbere ubuzima bw'umubyeyi ndetse n'umwana, ubuzima bw'abaturage bose muri rusange. So natwe tubigire umuco n'ahandi hose tugire kwiga uyu muco wo gufasha ababyeyi mu gihe bari gukora akazi, badukorera akazi kuko akazi kabo niko gatuma dutera imbere, ariko tunatekereza no ku buzima bw'abana mu mikurire myiza y'abana. Murakoze cyane.